twongeye kubashimira, tugiye kubabwira ibintu bigera ku 10 bizakwereka yuko waba ugiye gusara, cyangwa bibona ku nshuti yawe cyangwa kuri mugenzi wawe ugahita umenya yuko yaba ari mu nzira zo gusara cyane. Rero tega amatwi wumve, kandi wibuke gukora subscribe nimba utarakora subscribe, kugira ngo n'ibindi biganiro byose tuzajya dukora bijye bikugeraho kandi bikugerereho igihe rwose. Ni iby'ingenzi kandi ni byiza cyane, kandi nanjye ku giti cyanjye urabona nteye inkunga rwose. Ihangane ubikore, nta kindi kintu bigusaba. Rero ikintu cya mbere kizakwereka yuko ugiye gusara, cyangwa se n'inshuti yawe wabibonaho ukabona yuko yaba agiye gusara. Umuntu ugiye gusara akunda kwiyumvira cyane, ukicara ahantu ukiyumvira, ukicara ukubita umutwe mu maguru ukiyumvira, ukibaza ese umuntu ari gutekereza iki. Rero ubwo ngubwo iyo umuntu atangiye kwiyumvira cyane rwose aba ari mu nzira zo kuba yasara, cyangwa yagira ikibazo mu mutwe yerekeranye n'ibintu byo gusara. Kwiyumviriza cyane ntabwo biba ari byiza iyo byatangiye kukubaho. Iyo hari ikintu runaka kiba cyakurenze byatuma ubasha kuba wanasara. Rero icyo ngicyo cyari icya mbere. Noneho icya kabiri giteye gutya: iyo utangira kubona abantu ibintu byose bari gukora bari kubikora nabi, nabwo ni ikibazo. Nutangira kubona wikoreye ijerekani y'amazi ayikoreye nabi, uri guhinga nabi, uri gutwara igare aritwara nabi, mbega buri kintu cyose kiri gukorerwa hafi aho ubasha kubona ukabona kirimo amakosa, buri kintu icyo ari cyo cyose, buri kintu ukabona ntikiri mu mwanya wacyo. Aho ugiye hose ukabona mbega ibintu byose ni akajagari. Menya yuko ubwo ari ufite akajagari mu mutwe, iyo nayo ni imwe mu nzira byerekana yuko uba ugiye gusara. Cyangwa se n'inshuti yawe wabibonaho ukabona uburyo uhita ubyibwira yuko yaba igiye gusara. Iyo nayo ni impamvu ya kabiri yerekana yuko waba uri mu nzira zo gusara. None impamvu ya gatatu: nutangira kumva nta nshuti ukeneye n'imwe, wumva ushaka kubaho wenyine, aho ngaho naho uzaba uri mu nzira zo gusara. Ubundi kuri iyi si uko yenda kose umuntu agirwa n'undi, abantu bagirwa n'abandi, nta muntu ubaho utagira inshuti. Rero nutangira kumva nta nshuti ukeneye, nutangira kumva ushaka kubaho nta muntu runaka n'umwe uri kumwe, bityo mbega nta nshuti ukeneye muri make, jya umenya yuko ugiye gusara. Umenya ko ugiye gusara nutangira kumva ko nta muntu kuri iyi si n'umwe wumva ushaka kuba wabana nawe, cyangwa ushaka kuba inshuti nawe. Icyo nacyo ni ikimenyetso cya gatatu cyerekana yuko ugiye gusara. Noneho icya kane giteye gutya: nutangira kubaho igihe kirekire udakaraba, wumva ko ufite umwanda ntacyo bigutwaye, nabwo uzamenye yuko uri mu nzira zo gusara. Ubundi akenshi iyo umuntu afite umwanda aba yumva abangamiwe aho ari hose, aba yumva ufite ikibazo. Ariko nutangira kubaho nta gukaraba, nta kintu cy'isuku utekereza, kandi umva nta n'ikibazo bifite, iriya nayo ni imwe mu mpamvu yerekana yuko waba uri mu nzira zo gusara, waba ugiye uri hafi rwose. Kubera yuko nucunga abantu bafite ikibazo cyo mu mutwe, ikintu kijyanye n'isuku kiba ari ikibazo, kiba ari ikintu mbega ubona nta kintu babyitayeho. Rero nayo nutangira kubona nta kibazo ufite ku bijyanye n'umwanda wifitiye, aho ngaho ni ukuzafatira bugufi, cyangwa nimba ubibona no ku nshuti yawe uzarebe ikintu wakora. Kubera yuko iyo nayo ni imwe mu mpamvu ziranga umuntu ugiye gusara. Uri mu nzira zo gusara rwose, bugufi iyo ni imwe mu mpamvu. Noneho ngiyo yari impamvu ya kane, twagiye ku mpamvu ya gatanu: nutangira kumva utagikeneye gukora, kandi ibyo gukora bihari, kandi ufite n'ibibazo byinshi wagakemuye, ariko ibyo gukora ukumva ntibikureba, ukigira ibintu byose mbega ntibindeba, ukumva ukaba ufite ikibazo, ukaba ufite ukuntu hari ibintu bikubangamiye mu bijyanye n'ubukene bwawe, ukaba wumva mbega udashaka gukora, kandi hari ibyo gukora, hari n'ibyo gukemura bihari, ariko ukumva ibyo gukora ntibikureba. Iyo nayo ni imwe mu mpamvu zerekana umuntu ugiye gusara rwose. Nutangira ugasanga ubonye akazi urakanze, ugasanga kandi nta mpamvu, nta kintu uri gukora, nta na kimwe, ubwo ngubwo jya umenya yuko uri mu nzira zo gusara. Yemwe niyo yaba ari inshuti yawe ubibonyeho, ujye uhita ubyibwira rwose, ujye uhita ubimenya yuko ari mu nzira zo gusara, ari mu nzira zo kurwara mu mutwe.
Noneho twagiye ku mpamvu ya gatandatu. Nutangira kumva ufite inzara kandi udakeneye kuba wahiga ibyo kurya, ukumva urashonje rwose mu byumvikana, ariko kuba washaka ibyo kurya ukumva ntabyo ushaka rwose, ukumva ntukeneye kuba wahaguruka ngo ushake ibyo urya, ukagenda inzara ikakandira aho ngaho, ukicara ukizinga, ukihambira, ukagenda hariya ku izuba ukagarama ukaryama, ariko umwanya wagahizemo ibyo kurya ngo ubashe kuba wakira inzara, ahubwo ukomara uri kwiyumvira ibintu bidashinga, gutyo ujye umenya yuko hakubayeho. Nta kibazo runaka ufite, nta burwayi ufite, ibibazo ntabwo bijya bibura, nta burwayi ufite rwose. Aho ngaho ujye umenya yuko rwose ugiye gusara cyane. Nugira n'inshuti ukabona itangiye kujya yicisha inzara, ukabona uheruka kurya ejo bundi, wakongera wamubaza se kutarya, ukabona mbega ukabona ibintu byo kurya ntabwo bishaka, ujya umenya yuko ari mu nzira zo gusara cyane. Iyo nayo yari impamvu ya gatandatu. Twagiye ku mpamvu ya karindwi. Nutangira kumva utagikeneye inama za bagenzi bawe, ukumva rwose ibijyanye n'inama ibyo ntibikureba, ukumva mbega n'umuntu ushatse kukugira inama ukumva arakubangamiye, aho ngaho ujye umenya ko ibintu bikomeye, ujye umenya yuko waba uri mu nzira zo kugira uburwayi bwo mu mutwe. Ubundi umuntu agirwa inama nyinshi agakuramo iz'ingirakamaro, tayari bikagenda gutyo, kandi nta n'umuntu uba atagirwa inama. Muri iyi si buri muntu wese wabuze, uko yaba akomeye uko ariko kose, buriya aba afite abajyanama. Ngaho ibaze noneho nkawe, nimba nk'umuntu nka perezida agira umujyanama, nimba umuntu uri wese ukomeye cyane agira umujyanama, uzumve inama njyanama y'akarere, inama njyanama y'umurenge, inama njyanama gutyo no ku rwego rw'igihugu. Urumva inama ni ikintu cy'ingirakamaro kuri iyi si, gitumye isi igera. Noneho nushaka kumva yuko nta nama ukeneye, ujye umenya yuko waba ugiye gusara, uzaba ugiye gusara rwose, biri mu nzira zo gusara. Iyo nayo yari impamvu ya karindwi. Noneho twagiye ku mpamvu ya munani. Nutangira kubaho nta banga ubika, nta kintu na kimwe wumva cyakurega amagukano, yaba ari icyo ubonye uhita uvuga, yaba ari icyo wumvise uhita uvuga, nta banga na rimwe, byose uhita ukubita hasi, ugakoresha ukuri kwinshi cyane, yaba ari ibinyoma, yaba ari ukuri, byose nta banga ujya ugira, byose uhita ukubita hasi birangira. Aho ngaho uzaba uri mu nzira zo gusa. Uzaca abantu barwaye mu mutwe, bafite ikibazo cyo mu mutwe, nta banga bajya bagira, ikintu cyose ni uguhita avuga. Ntabwo ari wa muntu wakwizana ngo ube waganiriza, reka ushobora kumwegera ngeze agahita agutuka. Mbega nk'umuntu muzima, umuntu ashobora kukwegera akubangamiye, ukumva ntubishaka bitewe na situwasiyo wibereyemo, ariko warangiza ukamwihorera, ukumva ibyo avuga, warangiza ukagenda ariko nta kibazo. Rero umusazi wewe ukimara kumugeraho yumva abona ko umubangamiye, ubwo ngubwo uhita umushwanira aho ngaho, bihita birangira aho ngaho. Ubwo ngubwo nutangira kubona nta banga ubika, nabwo uzamenya ko uri mu nzira zo gusara cyane. Iyo ngiyo yari impamvu ya munani. Twagiye ku mpamvu ya cyenda. Nutangira gutangira kuva mu rugo nta hantu ugiye, kandi ukabikora inshuro nyinshi, ukiyongoza ukava mu rugo, ugahita ukagenda ukagera aho ugera, ukongera ukagaruka, ugenda gutyo. Buriya nabyo ziba ari inzira zimwe zo gusara. Ubundi akenshi umuntu ava mu rugo avuga ngiye gutemberera aha, ngiye gusura umuntu, ngiye gutya, ibintu nk'ibyo. Ariko nutangira kuva mu rugo nta na hamwe ugiye, nta n'ikintu na kimwe ugiye gukora, jya umenya yuko waba uri mu nzira zo gusara cyane rwose. Iyo nayo yari impamvu ya cyenda. Noneho impamvu ya cumi iteye gutyo. Nutangira kumva amajwi abandi bantu muri kumwe batari kumva, ugatangira kubona amashusho abandi bantu muri kumwe batabasha kubona, ugatangira kubona ibintu byawe ku giti cyawe, nta wundi muntu muri kumwe ngo wabasha kubona, jya umenya yuko izo nizo zaba ari inzira zo gusara. Jya umenya yuko uko byagenda kose ubwonko bwawe n'imitekerereze ntabwo byaba biri mu nzira nzima. Rero icyo ngicyo nacyo kibika rwose. Nutangira kubona andi majwi, ugatangira kumva ibindi bintu, ugatangira kubona andi mashusho, ujya umenya yuko uri mu nzira zo gusara rwose. Nubona na mugenzi wawe bitangiye kumuha, ujya umenya ikigiye kugerwaho. Rero mujye mwibuka gukora subscribe.